What's up, my people? How are you now? My name is Kabera from Rwanda, and it is International Cinema Service. I'm a programmer, Panisha. No, ni se juno chizigenzi. Meze gute nari nkumbuye yatari ariko se yo wize yakundaga kugarakaza cyane ubundi wamubwiraga ubwiki banumva nakuvo ehe ndumva wasinze ijana ku ijana none se umuntu mwamaranye igihe kinini mwakoze amaplanka mwagiye ku kivu mu gatwika ndumva wamukuye ibyo bintu wapi ariko nanone ni ubushake bwawe uko wabikora cyangwa ubundi watubwiye ikintu mwakundaga gupfa twapfa gusinzi ehe uzi ko binunguye cyane cyane subwo inzoga yarazishoboraga cyangwa wasanga rata yaranagucaga n'inyuma akajya kuzima ariko nawe naramubajije arambwira ngo impamvu aguca inyuma akajya kwinywera inzoga kimwe nawe ngo ujya mu bindi byanya ibyo bintu nibyo simba n'abashege ok sawa ndumva ufite impamvu udafatika ijana ku ijana wese si icyamamare ntabwo abasore bamushegera urakoze kutubeshya none se ubundi yazaga yasinze yanyoye akaza kukureba ubu ni iki kintu cyahindukaga kuri wowe ukajya usubiza inyuma kandi mba nakurwaniye mwihorere n'ubundi niwe uri muyiricira ubuzima n'ubundi rega iminsi izagenda imwigisha gake gake none juni biriya bintu anywa cyangwa akora ku ruhande ubundi aramutse abiretse we wamubera iki nakubera mwiza ndakuba n'ubuki nakubera byose ok noneho nanjye ndabikunze cyane cyane ariko ubundi urukundo rwanyu rwahita rumera gutya nk'ipaka n'urugi uravugisha ukuri ibintu uvuze niba ari byo walayi n'undushye ok sawa niba ibintu uvuze ari ukuri nk'uko ubitubwiye hejuru urukundo rwanyu rube ipata n'urugi reka njye mbareke nigenge hola ma pipo mwakoze kureba ino video challenge y'igitembo nza cyane bita royo ya juno kizigenza so guys rero mujye kuri platform ziwe mumuremere mumutwikire muri kuri kamera sinzi ikintu cya mbere like comment share bya byose bya juno kandi guys tuyiki mutibagirwa nimba subscribe mukandi sako mutwemere buri kantu kose kagezweho challenge za mbere next za mbere ni kuri